mwaramutse neza nshuti mwese mudute za matwi ni yadirwe mu basuza kandi mbifuriza gukomeza gusoza neza umwaka ejo abakristo hirya no hino ku isi bizije ivuka rya Yesu Kristo umuyobozi wa Kiliziya Gatolika mu Rwanda Antoine Cardinal Kambanda yavuze ko ababajwe no kuba I Betlehem aho Yesu yavukiye batabashije kwizihiza Noheli n'abitremu rero nico tubasabira nico tubifuriza kugira ngo bari abavandimwe barusho ukunda ko ari abavandimwe gutyo bumvikane ku buryo babana mu mahoro bose bakamererwa neza uwo ni Antoine Cardinal Kambanda umuyobozi wa Kiliziya Gatolika mu Rwanda mu ntara ya Kivu yepfo mu burasirazuba bwa Kongo inkangu yatewe n'imvura nyinshi yahitanye abantu 4 abandi 20 baburirwa irengero igihugu cya Niger cyahagaritse umubano wacyo n'umuryango uhuriwemo n'ibihugu bikoresha ururimi rw'igifaransa francophonie ayo makuru nandi twabateguriye turayabagezaho mu kanya gato Amakuru yacu reka tuyahere ku makuru avugwa hirya no hino ku isi. I Vatikani mu muhango wo gutura igitambo cya misa, Papa Francisco yatabarije abaturage bo mu ntara ya Gaza muri Palestine bugarijwe n'intambara inkuru twateguriwe na Oriane Itangishaka. Mu butumwa yatanze kuri uno munsi wa mbere, Papa yavuze ko abana bari kubapfira mu ntambara zitandukanye harimo nabo mu karere ka Gaza. Papa yagize ati Abo ni ba Yezu bato bato buno munsi muri ubwo butumwa yashikirije Papa Francisco yongeye avuga ko igitero cyakozwe na Hamas ku itariki 7 z'ukwezi kwa 10 muri Israel aragahomera munwa yasabye kandi ko abantu bashikijana bagizwe imbohe mu karere ka Gaza bari kugwa muri iyo jambo yashikirije ari ku ibaraza ry'igorofa ryo mu kibanza cy'amasengesho cy'umutagatifu Petero I Roma imbere y'abantu insinzi Yidogeye amashyirahamwe akora ibigwanisho avuga ko ari yakokeza intambara ku isi. Uyo muyobozi wa Ekleziya Katolika afite imyaka 87 ahimbaje umunsi mukuru wa Noheli ku nshuro igira 11 ari muri ayo mabanga yiwe. Yasabye ko intambara za politike, amatati ayayo yose n'intambara za gisirikare mu bihugu bitandukanye harimo Ukraine, Syria, Yemen, Lebanon, Armenia na Azerbaijan zihagarara yasabye kandi ko haba gukingira uburenganzira bw'abimukira ku isi igihugu cya Niger cyahagaritse umubano wacyo n'umuryango uhuriwemo n'ibihugu bikoresha ururimi rw'igifaransa francophonie inkuru twateguriwe na Frederic Nkundikije inkuru itangajwe n'abategetsi b'abasirikare b'icyo gihugu mu gihe kandi babandanya guhagarika buhoro buhoro ubucuti bwose icyo gihugu cyari gishyiriye n'igihugu cy'ubufaransa umuvugizi wakagwika abasirikare batwara igihugu cya Niger muri iki gihe yavuze ko ubufaransa bumaze imyaka irenga 88 bukoresha iryo shyirahamwe mu gukingira inyungu zabwo abo basirikare bafashe ubutegetsi muri kudeta yamirijwe n'amakungu mu kwezi kw'indwi abafatiye ubutegetsi baciye bafata ingingo yo kwirukana abasirikare b'abafaransa bari bamaze imyaka itari mike bafasha icyo gihugu mu gikorwa cyo komora imirwi yigumuye abarwanyi bahanira ubutegetsi bwa kisilamu mu bihugu byo muri Afurika y'umurengero mukomeje gutega amatwi radio ijwi rya Amerika mu ntara ya Kivu yepfo mu burasirazuba bwa Kongo inkangu yatewe n'imvura nyinshi yahitanye abantu 4 abandi 20 baburirwa irengero Frederic Nkundikije arakomeza imvura isigenye yaratumye umusozi usenyuka muri iyo ntara mu buseruko bwa Kongo umutetsi muri iyo ntara yatangaje kandi ko abandi bantu batari munsi ya 20 bataratorwa gushika ubu iryo sigenya ryabaye ku mugoroba w'ejo ku munsi wa Mungu mu gisagara cya Kamituga nkuko icegera cy'umukuru w'icyo gisagara Alexandre Ngandu Kamundala yabitangaje abantu 25 bagwiriyemo abimba ubutare bari bugamye mu kazu gatoyi igihe uyu musozi wasenyutse wabahitana ukabasuka mu ruzi wari hafi yawo mu burasirazuba bwo hagati minisitiri w'intebe wa Israel Benjamin Netanyahu yabwiye ishyaka rye rya Likud ko intambara muri Gaza igomba gukomeza inkuru twateguriwe na Oriane Itangishaka Netanyahu yabivuze mu gihe abayobozi bajejwe amagara y'abantu mu ntara ya Gaza bavuga ko abasivile umurengera bahitanywe n'igitero cyakozwe na Israel mu ikambi y'impunzi Ibyo bitero bya Israel byarasenyaguye ibitari bike hagati mu ntara ya Gaza ku mugoroba w'ejo ku munsi w'Imana. Ibyo bitero byabandanyije gushika mu gitondo cy'umunsi wa mbere. Abajejwe amagara y'abantu mu gace kari mu minwe ya Hamas batangaje ko abantu bashika kuri 70 bishwe muri ibyo bitero bya Israel byakozwe n'indege za gisirikare ku ikambi ya Magazi.
igisirikare cya Israel cyavuze ko kiriko kirasuzuma neza amakuru avuga ko ibyo bitero byakozwe kuri iyo kambi y'impunzi. Cibukije kandi ko ciyemeje gukingira ubuzima bw'abasivile mu ntambara yacu yo kugwanya umugwi wa Hamas. Barakoze bagenzi bacu batugejejeho ayo makuru avugwa hirya no hino ku isi. Tubibutse ko mukomeje kumva radio Ijwi rya Amerika ivugira Washington DC mu kirundi no mu Kinyarwanda. Muje no kuri site yacu kuri www.radio.vowa.com mukurikire aya makuru kuri Facebook, Instagram, YouTube na X. Muradusanga kuri VOA radio yacu. Mukanya turajya mu makuru avugwa mu karere k'ibiyaga bigari byo muri Afrika. Kiliziya Gatolika y'u Rwanda Antoine Kardinali Kambanda arasaba abakristo gushyira imbere agaciro k'umuryango. Mu butumwa Arkiyepiskopi wa Kigali yifuje kugeza ku bakristo batuye akarere k'ibiyaga bigari, arifuza ko urumuri rwa Kristo rurangaza imbere y'abahatuye. Kardinali Kambanda kandi yavuze ko ababajwe no kuba i Betelehemu aho Yesu yavukiye batabashije kwizihiza Noheli, agasaba abavuga rikijyana kujya baha buri wese agaciro. Ni mu butumwa Antoine Kardinali Kambanda yatanze ubwo yavuganaga na mugenzi wacu Venuste Nshimiyimana. Nakoze kuma kakanya ko kugira ngo mbe nakwifuriza abavandimwe bose hirya no hino ku isi Noheli nziza. Noheli nziza kuri mwese n'imiryango yanyu n'inshuti zanyu n'abaturanyi. Noheli nziza ku miryango iba yateranye ndetse bamwe bavuye hirya no hino badaherukana kugira ngo mwifatanye gusangira Noheli no kuyizihiza. Noheli rero ni munsi mukuru mwiza w'umuryango. Yesu Kristo umwana w'Imana n'umukiza wacu umuremyi w'ijuru n'isi yemeye kuza kuba umwe muri twe no kubana natwe, ahitamo kuvuka
n'umuryango rwo rutagatifu rw'i Nazareti bitugaragariza agaciro gakomeye k'umuryango ariyo mpamvu rero noyiri ku buryo bw'umwihariko abari umunsi mukuru w'umuryango Yesu Kristu n'urumuri n'urumuri duhishurira ukuri k'ubuzima n'ukuri k'urukundo Imana dukunda ikaduhishurira ko turi abavandimwe bahujwe n'umubyeyi umwe Imana Data ariyo mpamvu rero Yesu umukiza watuvukiye ari umwami w'amahoro kuko abantu bamenye ko ari abavandimwe barushaho kubana kivandimwe mu rukundo ntihagire icyo bapfa ibyo hari icyo badahuje bakabyumvikanaho ariko hatagize wangu ndi cyangwa se umugirira nabi niyo mpamvu rero ari umwami w'amahoro Noheli irangwa n'urumuri urumuri rwarasiye hejuru ya Betelehemu ijuru rigakinguka abamarayika mu ijuru bakadusogongeza ku birori biri mu ijuru niyo mpamvu umunsi mukuru wa Noheli ni umunsi mukuru w'isi yose ku bantu bose ku isi abamarayika bararimbaga bati Imana nisingizwe mu ijuru n'abantu ku isi bagire amahoro duhishurira rero ibirori byari mu ijuru basingiza Imana nyakubahwa kardinali muravuga muti Yesu twambaza uyu munsi duhimbaza uyu munsi yavukiye i Betelehemu ubu ngubu tuvugana nyakubahwa i Betelehemu ntabwo habaye Noheli kubera iriya ntambara ibera mu ntara ya Gaza kubatashoboye kwizihiza iyi Noheli bi Betelehemu n'abandi bose batabishoboye ubutumwa bwanyu n'ubuhe urakoze ni ibintu bitubabaza cyane twese ndetse dusenga kugira ngo nabo bavandimwe nabo bagire amahoro ndetse kimwe n'ahandi hirya no hino ku isi Kristu n'urumuri rwarasiye mu mwijima abantu iyo bari mu mwijima umuntu abonye uwo ari we wese agira ngo ni umuntu uri bumugirire nabi ni umujura cyangwa se ni umugiranabi noneho nawe yamwikanga akamutanguranwa akaba yamugirira nabi ariko iyo abonye urumuri asanga ari umuvandimwe aho kugira ngo barwanye bagahoberana bagasabana bakishimana buriya rero intambara ziterwa n'uko abantu baba bari mu mwijima noneho akagira ngo umuntu umuvandimwe bahuye ko atamubona akumva ari umugirire nabi Yesu Kristo rero ubutumwa bwa Noheli ni icyo ngicyo buvuga n'uko utumurikira ko turi abavandimwe na Betelehemu rero nicyo tubasabira nicyo tubifuriza kugira ngo bariya abavandimwe barusheho kubona ko ari abavandimwe gutyo bumvikane ku buryo babana mu mahoro bose bakamererwa neza kandi n'ahandi hose ku isi nicyo dusaba turasaba rwose kugira ngo abantu bo ku isi yose cyane cyane abantu bavuga ariko ijyana bo ku isi kujya baha buri muntu wese agaciro no kumubonamo umwana w'Imana ikunda n'umuvandimwe wabo kugira ngo twese dushyire hamwe ibyo ni byo bihesha ikuza Imana kandi no ku isi tukagira amahoro nibwo ubutumwa bwa Noheli nyiricyubahiro Kardinali Antoine Kambanda arikepiskopi wa Kigali ndabashimiye cyane kubwaka kanya mwigomwe kugira ngo muze kwifatanya n'ijwi rya Amerika mwifuriza abakristu umusimiza wa Noheli urakoze cyane ndabashimiye namwe ijwi rya Amerika kuba mumpaye aka kanya ko kuba ubutumwa n'ijwi ryagera kuri benshi bishoboka kuko Noheli igenewe bose ku isi